Yesu ashimwe bene data ndabasuhuje mwami Yesu nashimwe. Ndagira ngo mbasabe mu nkundire dusome ijambo ry'Imana dusanga hano mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana ibice 11 umurongo no wa gatatu. Turaza gukomeza tugenda dusoma muri icyo gice. Ijambo ry'Imana riravuze ngo nuko bashiki be batuma kuri Yesu bati databuja ukunda ararwaye. Yesu abyumvishe aravuga ati iyo ndwara si iyo kumwica ahubwo niyo guhimbarisha Imana no gutuma umwana w'Imana ahimbazwa. Yesu yakundaga Marita na mwene se na Lazaro. Nuko yumvise ko arwaye asibira kabiri aho yarari. Maze iyo minsi ishize abwira abigishwa be ati dusubire i Yudeya. Abigishwa baramubaza bati mwigisha, amambere abayuda bashatse kuhaguterera amabuye none usubiyeyo? Avuze atyo aherako arababwira ati inshuti yacu Lazaro irasinziriye ariko ngiye kumukangura. Murongo wa 15 kadusome no wa 14. Yesu niko kuberurira ati Lazaro yarapfuye. 15 nanjye nezerewe ku bwanyu kuko ntari mpari kugira ngo noneho mwizere, nimuze tujye aho ari. Yesu ageze yasanga Lazaro amaze iminsi 4 mu gituro. Mu nkundire wenda some iyi mirongo yose kuko ndumva nshaka kugira ngo dukuremo ijambo rimwe turisengeremo. Ushaka dore ku murongo wa 3 nkuko bimeze, nongere subiremo mwumve. Nuko bashiki be batuma kuri Yesu bati databuja ukunda ararwaye. Yesu abyumvisha aravuga ati iyo ndwara si iyo kumwica ahubwo niyo guhimbarisha Imana no gutuma umwana w'Imana ahimbazwa. Yesu yakundaga Marita na mwene se na Lazaro. Nuko yumvishe ko arwaye asibira kabiri aho yarari. Maze iyo minsi ishize abwira abigishwa be ati dusubire i Yudaya. Abigishwa baramubaza bati mwigisha, amambere abayuda bashatse kuhaguterera amabuye none usubiyeyo? Yesu arabasubiza ati mbega umunsi ntugira amasaha 12? Ugenda ku manywa ntasitara kuko haba habona, ariko ugenda nijoro arasitara kuko haba hatabona. Avuze atyo aherako arabwira ati inshuti yacu Lazaro arasinziriye ariko ngiye kumukangura. Abigishwa baramubwira bati databuja niba asinziriye azakira. Nyamara Yesu yavugaga iby'urupfu rwa Lazaro, ariko bo batekereza yuko avuze gusinzira kw'ibitotsi. Yesu niko kuberurira ati Lazaro yarapfuye. Nanjye nezerewe ku bwanyu kuko ntari mpari kugira ngo noneho mwizere, nimuze tujya aho ari. Toma witwaga Didumo abwira abigishwa bagenzi bati natwe tugende dupfane nawe. Yesu ageze yasanga Lazaro amaze iminsi 4 mu gituro. Amen. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Imana idufashe kandi dushoboze kumva aya magambo.
tugiye kuganira ku ijambo rifite insanganyamatsiko ivuga ngo si igitangaza ko n'umukunzi wa Yesu arwara, cyangwa se n'umukunzi wa Yesu burya nawe ararwara, nawe agerwaho, yageragezwa kandi ari umukunzi wa Yesu. Ufite umusaraba, iri jambo rikubera iryawe n'iryanjye, kuko numva rinkuye ahantu rinjyana ahandi. Mbonyemo amagambo ane ngira ngo turebere hamwe anagutere gukomera. Ijambo rya mbere, Bibiliya irambwiye ngo bashiki ba Lazaro witwaga Mariya ndetse na Marita ngo bageze kuri Yesu cyangwa se bamutumyeho, baramubwira ati rega databuja uwo ukunda ararwaye. Bibiliya igahita yisobanurira ikavuga ngo Yesu ntabwo ari bo, Yesu yakundaga Mariya na mwene nyina ariwe Marita ngo na Lazaro. Bibiliya irabisobanura, ntabwo ntivuga ko bari abigishwa be gusa. Aba mbonereho no kukubwira ko muri ba bigishwa 70 Yesu yari afite, aba batatu barimo, bano batatu, Mariya, Marita ndetse na Lazaro. Ariko icyo ngendereye kuvuga ni igiki? Imana idufashe, Mwami Yesu ashimwe. Baratuma, ubuse we hari umunsi udatuma ku Mana, hari umunsi udasenga. Rero ntibigutere kwivumbura ku Mana ngo nuko wasenze ngo ukabona bidahindutse, ntabwo uri uwa mbere. Hari ikintu nshaka kubibutsa, ngo banamutumyeho, baramubwira baterega uwo ukunda ararwaye. Kandi iki kintu mubaze mucyitondere, harimo akantu ko kuba Yesu ubwe aradekarara ko akunda aba bana uko ari batatu, cyangwa se uyu muryango ugizwe n'abana batatu bavukana. Ariko kandi uyu muryango nawo ufite confidence, icyo bita over confidence. Ubizi neza ko ari inshuti za Yesu, barabizi ko babana nawe, barabizi ngo baranasangiraga kuva yabakiriza Mariya. Mariya ngo yamwirukanyemo abadayimoni benshi. Uyu Mariya wari ufite abadayimoni benshi, aba badayimoni Yesu yamwirukanyemo ngo bamuhesheje agaciro. Mbibutse ko Yesu atarahura no kwa Lazaro, bundi hari ibintu abantu batajya banasobanukirwa. Mu gihe Yesu yatangiraga ivugabutumwa rye, yari afite ibibazo byinshi nk'uko abantu bose batangira umurimo bagira ibibazo. Ndabanza mbigusobanurire, mbonero no kubwira ngo uyu murimo w'Imana ntuzashake kuwukora ibintu byose byatunganye, na databuja yatangiranye ibibazo. Ndaguha urugero, kubera ukuntu yari atangiranye ibibazo, ari ibintu bibiri byamubayeho. Icya mbere, ngo yarashonje arya amahundo, abwira n'abigishwa ati namwe nimuryeho. Icya kabiri, ngo hari igihe yarebye ku mutini, muri Matayo niko bivuga, ngo awuburaho imbuto arinda awuvuma kubera kubura imbuto ngo yashonje. Ibyo byari ibimenyetso bigaragaza inzara yo mu ivugabutumwa rya Yesu, kubera ukuntu yari afite ibibazo nyine. Mbibutse ko akimara guhura na Lazaro yari umuntu uzwi i Betaniya, bari abana b'imfubyi ariko bafite ubushobozi. Umunsi bahuraga amaze kwirukana abadayimoni muri mushiki we, ntabwo Yesu yongeye kurya amahundo, ntabwo Yesu yongeye kuvuma ibiti by'umutini, ntabwo Yesu yongeye gusonza. Ikibazo cy'inzara kwa Lazaro baragikemuye. Mana we, ubundi ukeneye umuntu umwe, ushobora gutuma ibibazo byawe bikemuka, Imana igahabwa icyubahiro. Mana we, reka nongere nkubwire nawe rero ufite uburyo, ukwiye guhinduka umuntu umwe utuma izina ry'Imana ridaseba, kugira ngo Imana yawe ihabwe icyubahiro. Noneho reka nivugire kuri iyi nkuru ako karagaciyemo. Yesu ngo yari inshuti yabo abyivugira, nabo babizi babyivugira banasangira. Ngo aza kwimuka yerekera mu kindi kirorero, ajya kuvuga y'ubutumwa hatari hafi yo kwa Mariya na Marita. Ngo yari yarahavuye abitwa abasadukayo bashaka kumutera amabuye. Ayo mabuye bayamuhoraga bigenze bite? Lazaro amaze kubona ibitangaza Imana ikoresha Yesu,
yamuhuje n'abandi bantu b'abakire barimo ba Nikodemo na ba Yayiro. Yayiro yari umutware. Amaze kumuhuza nabo, ngo bukeye agakobwa ko kwa Yayiro karapfa. Gapfuye aragenda arakazura. Akazuye abasadukayo baraza bati uyu ni umutekamutwe arabeshya. Ninde muntu wakuzura umuntu wapfuye? Ngo ibyo bintu biteza impaka ndende kugeza aho bashatse kumutera amabuye, kuko abasadukayo ntibemeraga umuzuko. Mboneraho no kugukomeza nkubwire ngo nta na rimwe uzabura gutezwa amabuye niba uri muri uyu murimo neza, kuko na shobuja barayamuteraga buri munsi. Bamuteraga afatika bakamutera n'ay'amagambo. Kuki ushaka kugira ngo ube mu mudendezo kandi shobuja yarabaye mu ntambara? Bibiliya yaravuze ngo tukiri mu isi dufashe igihe mu ntambara. Neno sanso nayi bini fo. Nafashijwe mana. Hanyuma baba wa mbinguni, oh Yesu shimwe, Yesu shimwe, Yesu shimwe. Ngo abigishwa ngo bari barabibonye ko bashatse kumutera amabuye, nta kindi bamuhoraga. Mbibutse ko ngo hari n'ikindi gihe yabyiyumvishemo ngo anyura mu mudugudu witwa Nayini. Aha naho ngo hazura umwana w'ikinege, ngo na se yari yarapfuye muri uyu mudugudu. Aho naho abasadukayo baravuga ati dore ukuntu abeshya, ubusuyu nawe yari yapfuye ra. Nongere nkubwire ngo intambara urwana z'umurimo zigumemo, intambara urwana zawe zigumemo. Data wa twese arabizi. Bibiliya yarambwiye ngo uwo ubwo yabashije kugeragezwa atyo, ubwo yarwanyijwe atyo akanageragezwa, abasha no gutabara abageragezwa bose. Ndagira ngo nkubwire ngo iyo ntambara ntabwo iri buguhitane, nta nubwo iri bukwice. Icyakora iri bukwigisha kwegerana n'Imana. Ndagutangariza ko itari bukwice, ntabwo ikwice. Ndaguhanuriye nta kiri bugutware, ntacyo umudayimoni ari bugutware. Uguhiga ntacyo ari bugutware, ukuroga ntacyo ari bugutware, uwakujyanye mu bapfumu ntacyo ari bugutware, uwafashe ifoto yawe ntacyo ari bugutware, uwafashe amazina yawe ntacyo agutware, uwapatanye ubuzima bwawe karame mwami wanjye ntacyo agutwara. Ariko bine salso nofa wize more grade sofa in mind. Ijambo rya mbere, gomba hagarara neza. Bimenye amabuye yo gomba kuyarya. Amabuye arahari. Icyakora Yesu ntari bwemere ko ari gukubita mu cyico. Ari burinde nyiramivumbi, ari burinde ko bakubita mu bwonko bugasohoka, ariko rimwe na rimwe biri bugukomeretsa umutima, uvuga utariko ibi bintu ndimo ni ibiki. Ubundi warwana nanjye nk'abandi, ko nanjye nzi kuvuga nkabo, ko nzi gutera igipfusi nkabo. Ariko nakubwiye ngo sigaho, have. Intambara zacu zuko tuzirwana. Nasomye ijambo ry'Imana irambwira ngo ibibindi n'imuri ndetse n'amakondera byirukanye Abamidiyani, Abisiraheli baranesha. Imana ishimwe. Ikindi nkike zi ariko ntago zarituwe n'amaboko, ntago zarituwe na katyusha, ntago zarituwe na bombe, zarituwe ngo no kuzenguruka bucece. Zenguruka bucece umudayimoni wawe ari bugende. Ndashimira Uwiteka. Salame nifoze bini gome taibe honia. Bibutse ijambo ry'Imana mu Baefeso rivuga ngo mutware intwaro zose z'Imana, uburyo butuma haleluya intwaro zose ugomba no kuzitwara, ugatwara niyo ngiyo, ukamenya yuko ibikubaye hatari igitangaza ko byakubaho, ahubwo ntibizaguherana. Imana ishimwe. Abakunzi ba Yesu bashobora kugira ibibazo. Hanyuma ngo aba bakobwa bari babizi ko ari inshuti za Yesu, bari babizi ko bamukunda, bamuhisemo. Nawe urabizi ko wakijijwe, urabizi ko uri umurokore, urabizi ko nta handi ujya, urabizi ko niyo bikuyobeye ntabwo ujya mu bapfumu, ntabwo ujya kuraguza, ntabwo wisunga izindi mbaraga. Urabizi ko ibitero urwana nabyo aho babikura nayo wajyayo, ariko wahisemo Yesu. Umva, kuba bitararangira ntibisobanuye ko bizaguhitana. Ndagutangariza ko Imana izakurengera rwose. Imana ishimwe. Ngo Yesu arabimenya. Umva ijambo ryanteye ubwoba muri ya magambo. Irya mbere nari kubwiye, bari babiziranye ko abakunda nabo bamukunda. Ijambo rya kabiri rero, amaze kumenya amakuru ngo arasibira pe. Data wa twese arisibiza, ngo arasibira, asibira bwa mbere, asibira bwa kabiri, asibira bwa gatatu. Iyumvire nawe, reba ngo arasibira. Uzi ko Yesu ajya asibira wamuhamagaye ngo biracitse? Siko Yesu yasibiye iwawe bikomeye? Siko Yesu yasibiye abantu bari kukwirukankana? Uzuko yasibiye urugo abadayimoni bari kurusenya? Uzuko ajya asibira we.
ajya asibira induru zivuga. Ndatangaye, yarasibiye. None wowe rota pasa no makide bonetari ya bakose n'ingenema, yarasibiye ntubinyangire. Yesu yarasibiye. Naringiye kukubwira ngo kuba warasenze n'abahanuzi bakakubwira yuko Imana igutabaye ariko ukabukiriye ukurwana uri no kurira, ntabwo bisobanuye ko atazaza. Yarasibiye kuko ntabwo ari we wa mbere asibiyeho, hari n'ahandi yasibiye. Data we, ngo arasibira da. Yesu ngo arasibira. Yesu arasibira, ngo aranababwira ngo ntabwo iyo ndwara ariyo kwica Lazaro, ngo ahubwo ngo niyo gutuma, ngo niyo guhimbarisha Imana, ngo no gutuma umwana w'Imana ahimbazwa. Imana nyine nujya ubona hari ibyakubayeho ujye umenya ngo yashatse kugira ngo icyubahiro cyayo kigaragare nyine binyuze kuri wowe. Rwose hari igihe byemera neza, bijya byemera. Arababwira ati reka da, ati ugenda nijoro niba utabona naho ugenda ku manywa arabona. Ngo rero bwatamambere niba bari bakwiciyeyo. Nawe ngo arangije araberura arababwira ati Lazaro yarapfuye, ntabwo agihumeka. Ariko sinone nongeye kumukangura. Arababwira ati nejejwe nuko namwe muhari. Impamvu avuze ngo nejejwe nuko namwe muhari nuko banashaka kumutera amabuye, banamugisha impaka yuko adafite imbaraga zizura. Nabwo abo bari bahari abigishwa be. Impamvu yababwiraga nabo ngo nejejwe nuko muhari nuko yashatse kubabwira ati n'ibya mbere byarabaye, basebye nasebye muhari, none Imana igiye kwigaragaza muhari. None urashaka ngo tukubwirire Imana ngo ariko kuki Imana yemera ko duseba? Uri uwa mbere useba se? Na Yesu yarasebye, maze data yarasebye, benasonima yarasebye, databuja we yarasebye. Nese ari gutanga abagabo bavuga ati ndagira ngo mbabwire ko mwari muhari. Ntabwo wumva ko yari yasebye bwa mbere bakanashaka kumutera amabuye agakizwa n'amaguru. None wowe uri kurega agatuza bazakamena. Nta urega agatuza mu kigeragezo, wegerayo ukazenguruka bucece, Yesu akazesha icyubahiro. Aho wasereye ni naho Imana igiye kuzamura icyubahiro. Dase pone Nigeria hende bite za wasinga ni wateporia avaye akize mone tasare. Ndafashijwe ma aho wamwariye, aho ngaho bagukubitiye inkoni z'uburyo bwose, aho dayimoni yakuzungurije, aho ngaho abantu bakuzungurije umutwe, aho bagukomeye akaruru, aho ngaho bakurogeye, naho ngaho bagushikishirije, aho bashatse kutazigera utunga dada bode kite fo hine biatakise hone, aho bagambiriye yuko uzakenyuka, aho bagubariye iminsi, aho niho Imana igiye kuzamurira ibendera ry'ubutabazi bwawe. Salome ngini wizimayi behanima. Ndumva Imana Mana yawe igusure wumve iri jambo. Iri jambo n'ubuhanuzi butavandi. Ni wowe mvugana nawe, ndavugana nawe. Imana iragushaka. Sokiye bone sansoma nebola kitaro. Ndafashijwe Mana we, ndafashijwe Mana. Ko Yesu ajyayo ngo arahagera, ngo ageze asanga Lazaro ngo amaze iminsi ne mu gitoro. Icyo bita mu buzima budasanzwe, mu buzima butandukanye n'ubundi, mu buzima bwa nyuma y'ubundi, mu buzima bwa nyuma n'abantu barahebye. Aranababwira ngo nihe mwamushize, baramubwira bati ntihari, tugende mujye kunyereka. Baramubwira batumva, none n'umunsi wa kane aranuka. Arababwira ati nababwiye ngo yabanje guhura na bari abakobwa disi, baramubwira ijambo rikomeye ringana n'umuntu wabanye na Yesu wizeye. Baramubwira ati iyo uza kubaha, iyo uza kuhagoboka, iyo uza kuza musaza wacu ntabwo aba yarapfuye. None dore tugiyeho igisuzuguriro muri aba basadukayo no muri aba bayuda, tugiye kumwara, dusigaye turi inyewe kubera ko abakobwa ntibemerwaga kiriya gihe, dusigaye turi inyewe, uwo twagenderagaho arapfuye. Ngo ahita ababwira ijambo riryoshye, arababwira ngo nijye kuzuka n'ubugingo, unyizera nawe yaba yarapfuye azongera abeho. Reka nkubwire ijambo rikomeye, naho waba waramwaye uzongera ugira agaciro, naho waba wararwaye uzongera ugira ubuzima, naho waba warasebye Yesu yiteguye kugukuraho igisebo, naho waba waratawe uzongera nawe unezererwe. Niko ijambo ryambwiye muri Yeremiya 31 haravuga ngo nzongera kukubaka,
nawe uzaba wubakitse. Yewe wa mwari wa Isiraheli, uzasohokera mu mbyino z'abanezerewe. No pesakota, uzagenda uririmbira, uzasohokera mu mashako n'imbyino z'abanezerewe, uzasohoka uririmba. Reka nkubwire, aho ngaho uri ntabwo ari mu munezero, ariko mu kanya gato nk'ako guhumbya Uwiteka ari busibe izo nzobe, ari buguhanagura amarira, ari bugukureho icyo cyasha, ari bugukureho urwo rugamba, kandi azi uko ari mu bigenza. Iyo ntambara ntabwo wamenya aho izaherera, ariko Yesu azi iherezo ryayo. Darasi ya bahayide anasema ndakunezerewe mwana, ngo wahe icyubahiro Yesu, ndakunezerewe. Uri umutabazi. Ikimenyetso cy'uko ntacyo uzaba nuko n'ubu ngubu ibyagerageje kuguhitana ntacyo byagutwaye. Birasobanuye ngo Imana yawe nubwo icecetse yarumvishe. Narababwiye ngo hari kamere 3 ugomba kumenya ku Mana. Iya mbere iceceka yumvishe cyane, igaceceka ukagira ngo ntiyabyumvishe, nyamara yabyumvishe neza. Uzabona icya kabiri yanabibonye ahubwo cyane rwose, yanabibonye. Yabwiye Abisirayeli ngo niki gitumye munakira, ibwira Mose ati niki gitumye unakira. Nawe uzasome urebe aho bari bageze. Impamvu yo gutaka ntiyari hari, ariko yarabaje ngo niki gituma munakira. Babwire bakomeze bagende. Icya kabiri igenda gakeya kandi ibintu biri gucika, igenda gake. Kandi bati Mana we, ko wari wambwiye kuraje, Imana ikakwihorera. Hari n'igihe igera iraceceka ikagenda gake. Icya gatatu niterwa ubwoba n'ibigutera ubwoba. Ibintu biguteye ubwoba yo ntabwo bijya biyitera ubwoba. Ntabwo iterwa ubwoba n'ibiri guhorera n'ibiri gusuma, ntabwo iterwa ubwoba n'imiyaga n'imiraba. Arababwira ngo ninge kuzuka n'ubugingo. Unyizera naho yaba yarapfuye azongera abeho, naho yaba yarahombye azongera acuruza, naho yaba atagira ijambo azongera rigire, naho yaba yaramujijwe amahoro imyaka yose azongera yagire, naho yaba atarya azongera arye, naho Satani yaba yaramurashe imyambi azongera yomorwe agira agaciro. Ndashimira Imana iri mu kazi wawe, iri mu kazi wawe yereza icyubahiro. Ibyo utareba biri Imana iri kubikora. Kuba Imana itakubwiye ibyo iri bukore ntabwo igwa raporo, ntabwo uri umukoresha wayo. Imana ikora ibyo igomba gukora. Ikimenyetso cy'uko izabikora ni uko ibyagupatanye bikaguha n'iminsi n'amezi byagusize ukaba ukiri amahoro. Ntabwo ari uko byakijijwe, si uko byagarutse, si uko byanamuwe, ntabwo ari uko byavuye mu ngingo n'imitego byari bifite, si uko byagamburiye ku migambi yabyo. Reka da, ahubwo Imana ikureberera, yakwimanye bose babireba, yaguhagazeho ngo utamwara. Yakurinze guseba. Rero nushaka kwihereza icyubahiro, yakurinze guseba. Nushaka kwihereza icyubahiro, yakurinze guhitanwa n'amahembe. Nushaka kwihereza icyubahiro, yakurinze ko wicwa urupfu. Niyo yonyine. Urakira n'Imana ibona barakuzinze bakagushyira munsi y'ibuye, Imana ikakuzinguruka byara n'uwakuroza akiri aho ngaho. Ayiwe. Urakira n'Imana ibona baravuze ngo ntuzigere ukora ubukwe. Umva, nta cyiza kizasohoka iwawe, Imana ikakihasohora bagihari n'ababivuze bari aho ngaho. Ubwo se urumva babitekereza bati? Reka mubwire, uwabwiye Yosefu ko azagwa muri gereza ni umwe mu batumirwa bakuru baje mu birori bye. Yabaye minisitiri, yahawe umwanya ukomeye muri Egiputa, havuyeho Farawo wenyine, nta wundi muntu wamurutaga, witwa muka Potifari. Bibutse ko Potifari yari generali ukuriye ingabo zirinda umwami. Birasobanuye ngo muri ibyo birori Potifari n'umugore we bari bashananye. Potifari yari yambaye imyambaro simbizi niba ari iya gisirikare cyangwa niba ari kositime, ariko umugore we yari yashananye ari mu ntebe z'imbere. Harya reka nkubaze, ko ari bo bamujyanye muri gereza agafunga imyaka 10 n'ingahe? Kubera iki batazamuye urutoki? Kuki batavuze ngo uriya yari imfungwa yacu? Reka nkubwire, aho bagushyize Imana izagukura, nta nubwo bazongera kubona ubushobozi bwo kugira icyo bakuvugaho. Imana izagushingira igiti ku rwego n'ibirori byawe bazabitaha boba bafite ubwoba, bavuga bati ariko ni we cyangwa si we, ni wowe nyine. Imana yaguhagaze ifite imbaraga, ikujyana n'umutware,
imuhagazeho yitwa Imana, yitwa ishobora byose, yitwa rubasha, yitwa rudatsindwa, yitwa rutananirwa, yitwa igiti cy'inganzamarumbo, yitwa uwera, yitwa ishobora byose, yitwa Uwiteka, yitwa Jehova, yitwa ndiho, yitwa ndabishoboye, yitwa nzi kurinda, yitwa nzi gukora imirimo n'ibitangaza. Ntabwo itekerezwa n'amagambo y'abantu. Nono sapete ne badasone ineme sapaine sa anesa wasenema Imana ishi oh naliye sakosaya bikesonima havaketongene mekide hoba iziza fose kide jone fatimi hene ufite ubwoba ngo ibintu byanze gutungana imbere yawe, izabitunganya bose babireba. Ufite ubwoba ngo barakuroze ngo ntabwo ujye urenga ngo umutaru, ngo icyo ukoze cyose urahomba. Ugiye noneho gukora babireba, banabiroge bye gukunda, banabihuhere bye gukunda. Reka nguhanurire ntatitiye igihombo wahombaga nibo bagiye kugihomba, igihombo wahombaga nibo bagiye kugihomba. Oropeke dezenefasi igihombo wahombaga utanga amafaranga ngo abana bige, utanga amafaranga ngo ubone ko ukora, utanga amafaranga udepoza mu bizamini, utanga amafaranga igihombo wahombaga rero nibo bagiye kugihomba. Uti baragihomba gute? Bagiye kujya batanga amafaranga bashora kugira ngo bakugirire nabi, bashora muri abo barozi n'abo bapfumu, bifata ubusa babe barahombye, bongera bafata nibajya ahandi, bifata ubusa babe barahombye, bongera bafata nibajya ahandi, bifata ubusa babe barahombye, bongera bafata nibajya ahandi, bifata ubusa. Bivuze ngo igihombo wahombaga nibo bagiye kugihomba. Ubu mbese Imana inyuranyije ibihe. Uwiteka ashyize umwijima ku ngabo z'Abanyegiputa zaguhururaga inyuma, hanyuma ashize umucyo imbere yawe. Kandagira wumve harimo amahoro, kandagira wumve harimo umutekano. Byamusinzira ijuru rikubereye maso. Humura nta mbaraga n'imwe, nta butware na bumwe bwarwanya Imana ngo buyitsinde. Uwiteka ni mugari, Uwiteka ni umutabazi, Uwiteka azi kurwana, Uwiteka arwana bucece, ajya yibura ngo imisozi itabimenye dini, ngo akayubikana uburakari. Ubu hari ibintu agiye kubikana uburakari. Reka nkubwire muri izi mpera z'umwaka hari ibintu agiye kubikana uburakari. Ibyari byiteguye kukumira, ibyari bishaka ngo uyu mwaka uzarangirane nawo ntuzigere urenga, Uwiteka agiye kubyubikana uburakari. Arasapeni mayebehavo, harabyubikana uburakari. Nagira ngo dusenge winginga Imana uyibwire ngo mpagaze mu kwizera, mpagaze mu kwizera. Natangiranye ijambo rivuga ngo n'abakunzi ba Yesu bagerwaho n'amakuba, bagerwaho n'ibyago. Ibyo ntibikuraho ko Yesu yitwa umwami wawe, ntibigukureho kuba inshuti ye, ntibigukureho gukundana nawe, ntibigukureho kugendana nawe. Oya, aracyari uwera, aracyashoboye, aracyakora imirimo, aracyakora ibitangaza. Imana ishimwe. Nkundira rero dusengane, twinginga Imana igutabare, twinginga Imana ikugire neza. Wenda Imana uyibwire ngo intambara ndimo ni wowe uzizi, hari n'icyo wazikoraho. Imana yambwiye ko hari ibintu igiye gukora, senombe de sofe herme shano tantre bergoniama hepestia soneme chantole lotre memoria e bise consonemone tanto havai wasi cantole hai bisansone conte de behenome confero dreidos es bisanse mohokende de enfant de wismo hai small le grand tibre to hafasmo temoria. Mana mu izina rya Yesu, uri umutabazi wacu, uri umurengezi, uri kwizerwa ibihe byose. Abakunzi bawe bajya bagerwaho n'amakuba, abakunzi bawe bagerwaho n'intambara, abakunzi bawe bagerwaho n'ibibazo, ariko prola beboriata hizore kopeo de fo wizbod hashbod yamai sikomema hamasi yanome kafiemo debo de kentonene mekov edose bedoriebe aziantone kantohai. Nasenze ngo muntu wese mukore ku mazi amenya aho ahagaze, umuha imbaraga z'umutima, akomera no ku munsi mubi. Aho abandi bananirirwa umurinde kuhananirirwa, aho abandi batsindirwa umurinde gutsindwa, ahubwo imbaraga zawe zirinda ubugingo bwawe, zirinda abagushaka. Abantu bawe bagubwe neza, ineza y'Imana iganze. Dobi zanome kofeide hoti tidome kentome hemasi. Imbaraga z'Imana niziganze, uhindura amateka, urema ubuzima bundi bushya. Abantu bawe bagubwe neza, ijuru ryera ry'Imana ryitamurure
murakoze kuba gusenga kandi kubanye natwe kabana n'ubugingo bwacu cyubara n'ikibi cyawe tugucire bugufi kuri hejuru ya byose ngaho gandi utegeke ibintu byose bikumvire mwuka wera akomeze gukora imirimo n'ibitangaza urakoze Yesu kumvishe gusenga kandi kubanye natwe ni mu izina rya Yesu amen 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 Yesu agukomeze Yesu akurinde Yesu akubake Yesu akugirire neza Yesu akuramire agukureho umugayo wose agukure mu mwuka w'ubwoba agushireho uburinzi mu gihe utarabona ubutabazi abagwaye akabombo ubunyunguta abagwaye akabombo ntabwo nkubwira ngo agushyire mu kinya kuko uri mu kinya ntabwo akora ahubwo ndasenze ngo abagwaye akabombo ibigusharira bikuve mu matama ubanze umenye yuko no mu gihe utari wabasha kurya umugisha wuzuye hari akabombo k'Imana kaza mu matama ibisharira bigasohokamo ukumva nawe hari umunezero kumva nawe hari akazuba kakurasi